Bavandimwe mukurikiye Ndayisaba Epimac TV, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Dukomeje gahunda yacu yo gusomera hamwe Bibiliya, duherukana dusoma igice cya 17 cy'Itangiriro. Uyu munsi tukaba tugiye gukomeza n'igice cya 18. Mbere y'uko dutangira, mureke tubanze dusenge. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye ko ubana natwe, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye wo kongera kumva ijambo ryawe. Turakwinze kugira ngo Umwuka Wera azadusobanurire, tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen. Itangiriro igice cya 18. Imana yongera gusezeranya yuko Sara azabyara umuhungu. Uwiteka abonekera Aburahamu kuri bya biti byitwa imyeroni bya Mamure. Yari yicaye mu muryango w'ihema rye ku manywa y'ihangu. Yubura amaso abona abagabo 3 bahagaze imbere ye. Ababonye ava mu muryango w'ihema arirukanka arabasanganira. Yikubita hasi aravuga ati, "Databuja, niba nkugiriyeho umugisha, ndakwinginze we kunyura ku mugaragu wawe, ahubwo bazane utuzi mwoge ibirenge, muruhukire munsi y'igiti, kandi nanjye mbazanire utwo kurya mwice isari, mubone kugenda ubwo muje ku mugaragu wanyu." Baramusubiza bati, "Ubigenze uko uvuze." Aburahamu arihuta yinjira mu ihema asanga Sara, aramubwira ati, "Tunganya vuba indengo n'umucagate by'amafu meza uvugemo imitsima." Aburahamu arirukanka ajya mu bushyo, azana ikimasa cyoroshye cyiza, agiha umusongozi we, arihuta aragiteka. Yenda amavuta n'amata n'inyama z'icyo kimasa yatetse, abishyira imbere yabo, abahagarara iruhande munsi ya cya giti bararya. Baramubaza bati, "Sara umugore wawe ari he?" Arabasubiza ati, "Ari mu ihema." Undi aramubwira ati, "Iki gihe cy'umwaka nikigaruka, sinzabura kugaruka aho uri, Sara umugore wawe abyara umuhungu." Sara abyumva ari mu muryango w'ihema ari inyuma ye. Aburahamu na Sara bari bashaje, bageze mu zabukuru, kandi Sara ntiyarakijya mu mihango y'abakobwa. Sara asekera mu mutima ati, "Ko maze gukecura, nzanezerwa ntyo, kandi umutware wanjye akaba ashaje?" Uwiteka abaza Aburahamu ati, "Ni iki gishekeje Sara?" Akibaza ati, "Ni ukuri koko nzabyara nkecuye? Hari ikinanira Uwiteka se? Mu gihe cyashyizweho, iki gihe cy'umwaka nikigaruka, nzakugarukaho Sara abyara umuhungu." Maze Sara arahakana ati, "Sinsetse," kuko yatinyaga. Aramusubiza ati, "Oya, urasetse." Ahangaha tubonye Imana yongera gusezeranya ko Sara azabyara umuhungu. Mu by'ukuri nta kinanira Imana. Nubwo Sara yabisetse afite gushidikanya, ariko uko tuzabibona, tuzabona ko ijambo ry'Imana ridahera. Tugeze ku mutwe uvuga ngo Imana ibwira Aburahamu ko igiye kurimbura i Sodomu. Abo bagabo barahaguruka, baragenda, berekeza amaso i Sodomu. Aburahamu arabaherekeza. Uwiteka aribaza ati, "Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora?" Kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye bw'ubunyamaboko, kandi amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri we.
kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be n'abo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka, bakora ibyo gukiranuka, baca imanza zitabera, kugira ngo Uwiteka azanire Aburahamu ibyo yamuvuzeho. Uwiteka aravuga ati, ubwo gutaka kw'abarega i Sodomu n'i Gomora ari kwinshi, ibyaha byabo bigakabya cyane, ndamanuka ndebe ko bakora ibihwanye rwose no gutaka kw'abaharega kwangezeho, kandi niba atari ko bimeze ndabimenya. Abo bagabo barahindukira bava aho bagenda berekeje i Sodomu, Aburahamu agihagaze imbere y'Uwiteka. Aburahamu asabira i Sodomu. Aburahamu aramwegera aramubaza ati, warimburana abakiranutsi n'abanyabyaha? Ahari muri uwo mudugudu harimo abakiranutsi 50. Waharimbura se ukanga kuhareka kubw'abakiranutsi 50 bahari? Ntibikaguturukeho kugira utyo kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha, abakiranutsi bagahwana n'abanyabyaha. Kirazira, umucamanza w'abari mu isi bose ntiyakora ibyo kutabera. Uwiteka aramusubiza ati, nimbona i Sodomu abakiranutsi 50 bari muri uwo mudugudu, nzahababarira hose ku bwabo. Aburahamu arongera aramubwira ati, mpangaye kuvugana n'umwami wanjye nubwo ndi umukungugu n'ivu gusa. Ahari ku bakiranutsi 50 hazaburaho 5, uzarimburana umudugudu wose kuko habuzeho 5? Aramusubiza ati, sinzawurimbura nimbonayo 45. Arongera aramubwira ati, ahari hazabonekamo 40. Aramusubiza ati, sinzawurimbura ku bwabo 40. Aramubwira ati, umwami ye kurakara, nanjye ndavuga, ahari hazabonekamo 30. Aramusubiza ati, sinzawurimbura nimbonayo 30. Aramubwira ati, dore mpangaye kuvugana n'umwami wanjye, ahari hazabonekamo 20. Aramusubiza ati, sinzawurimbura ku bwabo 20. Aramubwira ati, umwami ye kurakara, reka mvuge rimwe gusa, ahari hazabonekamo 10. Aramusubiza ati, sinzawurimbura ku bwabo 10. Uwiteka arigendera. Amaze kuvugana na Aburahamu, Aburahamu asubira iwe. Bavandimwe rero, tubonye ubucuti bukomeye Aburahamu yari afitanye n'Imana, kugeza ubwo asabira ab'i Sodomu, akabasabira kutaharimbura, ndetse bikaba nk'aho ari gushogoranya Imana, ayibaza ibibazo byinshi cyane. Ariko ibi ngibi bigaragaza ubumwe yari afitanye n'Imana, kuko yayifataga nk'inshuti ye kandi nk'umubyeyi we. Rero ahangaha dukuramo isomo rikomeye cyane ryo kugira kwizera no kurushaho kwiyegereza Imana, kugeza ubwo Imana tuyifata nk'inshuti yacu magara. Kandi tubonye ko Imana itigeze imwivumburira cyangwa ngo imurakarire kubw'ibibazo byose yayibazaga, ahubwo nayo yari yaramaze kubona ko Aburahamu ari inshuti nziza kuri yo. Rero icyo mbasabira nanjye nisabira ni ukugira ngo dusabe Imana iduhe kuba inshuti zayo by'ukuri, mu izina rya Yesu. Mureke dusenge. Turagushimiye Mana ko twumvise ijambo ryawe, duhe kuba inshuti zawe nk'uko bikwiriye, tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen.